ntagari iwawe sha ni wawe ni kwa ketchup ni kwa ketchup ketchup uzicyari cyo ni gikise n'umukobwa n'umukobwa kabisa umva muzereka nkubiye okay ni buje kwa ibi bintu ni muiza ni kiyo ni muiza kabisa arakini hakindi na kindi oh urafite amatwi nka yabajura eh na ketchup wakis aha wa yakiza ramadi ama yange ketchup ramadi ama yange kabisa wakize eh ramadi yamanyoko bitese una una uyu wagwiki problème sur problème biba genze bite sasa sikia ketchup Petit, ni eti mudacukura mudatikira diama yangirihe ase kikuba mukarwa ni diama gusa ndabine ketchup yarambiye ni wowe watwaye diama yange wayibyute nacyo cyakagombye kuba ari ikibazo ubaza ikibazo kiri ubaza kandi nawe kubgwawe ikise diama yange ketchup arambiye warayifashe wowe uragenda ukora wagiye ukora handi urakora kujyama yange kubera iki uri gisambo sana voler quartier wagisaza we wabonye handi ntandi wasaruka uza kuvuga ko wasariraho jewe wowe kuri umwana w'umujura kuko iri umujura uzasaza umeze ute ariko wenda na rwa yashonje n'induri w'ikemure hari byo kurya mwazanye mu rwa yashonje singikingiki kariko gifite umugore cyagemuye kweri ako se igisaza cyagemuye ko cyo gifite ama hoteli kiransonga gusa n'akazi nifitiye mugemo ngo nimba muri abifite mwabiza parce que arashonje kandi byukuri afite ama hoteli aragemura uyu nguyu aragemura sasa nimba mutangira aragemura ye aragemura uyu afite ama hoteli uyu nguyu none birekenda gute aragemura uragemura ye aragemura uragemura aragemura Messi uragemura? Aragemura uyu muda tikira aragemura. Basi mugemure mwese cyari. Uyu ni kaka yake. Na ure ni dada yake baragemura. Uzana umuceri uyazana imboga. Siko bimeze? Basi ndabona hagiye po discussion kugemura. Kandi umuntu yaje. Aragemura afite ama hoteli. Ufaniki? Inde. Wowe. Ufaniki n'umurwayi. Basi uyu nimba ari musaza wewe mufaniki. Ke ni rafiki yangu. Okay, musaza ubwo nagemura. Niyaranje aragemura afite ama hotel niyaranje mugemuri abose ni miceri umuceri ora inyama ragemura wo uzana ibyuzana ibindi bibireke uravuga ujye ujya wirata ngo ufite ama hotel ntago watumiza isani imwe bakazana bakagemura mu rwanda hotel niyo kugira kuti ni kuraramo barakodesha bagakora command sasa wakoze command kora command ku hotel babizane kwanza narabonye uri mu numupishi wa hatari genda uteke gabanya amagara ikintu cyo kunani uraceceka sibyo yes bito bamenye warishije eh namaze guteka bya hatari karitsi yose yahumuriwe eh babandi bajye banyifuza ngo nzajye gukora mu ngo zabo ndabiza bari benshi cyane bavuze ati tuko abamenye batetse eh fata ibiryo ubishire mu masore ku buryo wabizana nyuma yo kubishya mu masore wese nkusange he wowe fate moto ndakubwira ahantu bizangije reka nze mfata akamoto reka nze ngire vuba mfite mishya mu masore wende tambwire mu motari murangira ahantu nkusanga gira vuba nyo kubuja kandi ntamenya aho ugiye bosa mayo ruhushye ngiye kwita ngenda ndazenguruka umujyi wose ndabikunda cyane umuntu muzima arabwira umuntu ngo aze ku moto atwaye ibiryo arahera hano docteur aravuga birimwo umwotsi so uyu muntu gani we niwe rero kuvuga gusa wakoze iki se mbere y'ibyo byose commande
mu hoteli barazana we kutanga commande urasikia urazana ibyo ngibyo gusatu oh muntu muzima moto papa no moto urazamuka mu biryo uravuga ngo bazana umuceri bazane mukanye uravuga ni bitumba bitumba bimwe bimeze gutya gutya eh petit urumva umuceri barazana umwe wabaye gutya wafatanye uri no kuvuga gusa nta kintu wakoze ariko uri kuvuga gusa akamaro no kuvuga gusa tu ngoro umupishi tu pishigani iki Mais tu es pour où? C'est ça, mon ganga. Mais tu es pour où? Arja, on va te faire un mot. Tu es chez toi? Nagira umuntu wo mu rugo mbwira ko ndi hano. Umuntu wo mu rugo? Mese sinabonye abantu wo mu rugo mwaza. Oya hari uwundi ni mu rugo utabimenye. Ushaka kubwira? Bamenya umva keca ndakwiyamye ntuzongere kumpamagara n'umunsi n'umwe de n'ubundi byo ari wanyemereye warabinyimye umva igihe nakubwira gawe ngiye nimereye neza nta kibazo mfite na kimwe urumva ibyo ugenda uyemera nta kintu bivuze ko nabonye undi muntu bita biju bijo asigamira byose nshaka afata telefoni imwe akampindura ejo akampindi urumva ngo yavuye gukura ibintu byose araza akahita ngenera urumva nawe uri umuntu wo gutuma ntihajye n'ikintu na kimwe umpereza watwanabura mu muhanda ugashaka no kunsuzugura genda iwanjye uri kumva njyewe ubu ngundi kwa muganga kandi ntabwo hafunze warwaye irukanka ugende ufate telefone yanjye iri muri tiruwari we mu cyumba genda mu cyumba cyanjye ufate telefone nurangiza ujye mu gikoni urebe muri ka kabati kari hejuru urabonamo icupa rya henesi ufate iyo henesi uyisuke muri teremunsi uyisuke muri teremusi niwe tetanihe icupa rya henesi hano ndi kwa muganga ubwo sinda kujya muri inzoga kandi urwaye ugabanya amagambo ari kubanza bumva nurangiza iyo henesi uyifate uyisuke muri teremusi yego wakigorye nurangiza ufate telefone yanjye ufunge imfunguzo uzinzanire bwiki kandi ubikore mu minota ibiri ni ikiraka ntabwo ari ibyo kukwinginga oya ngaho mbabarira ihute sawa Je ne sais pas si tu Je ne sais pas si tu as fait ça. Umusaza uri bubona ufite ubwanwa bwuzuyemo imvi twa tukote
uboneka muri bo bari we eh wone umusaza wese rane papa wange okay ubwo mbwire twote ukirikanze ngihanganye ho gato eh umva mu rwaza wa kanimba ariko se kiyo none se nago wapfuye ahubwo uhageze ute ese ndumupfumu bazutse gyewe eh ashase garagura aho ngaho ahubwo uhageze ute kandi urapfuye ishati bombe gusiga gukora amahano se se kanimba banza usubize ikiriho cyari pirate nacyo akusi wasazana ahubwo hano wahageze ute oya subiza ahubwo ziranyama zari fake izi nyama zo kukira kiriyo cyari pirate nyi iki kiriyo nyi cyawe cyanje ese kukibaguza ariko se kibazo hamagara ariko se bite hagara hamwe uvugige ijambo risoke birangire basi se uze kurangiza cyaka kibazo iki kibazo giye mfite iki kibazo nako ko narabikekaga ibiki umuntu waje gutira ibitaro byo kurwana cyane urupfu yarutira narabikekaga ko kura rugutira urupfu cyangwa se ari imitwe wa mwari mwatetse ehe hanyuma hanyuma iki nyine mereza iki mereza nishyure nyine hanyuma nyine mve mu rwanda muri bideni jewe nahise wawe wasize wishyura amafaranga twumvikanye bakubatirije se akubatirije none se nyine ko ubizi ko nari utari wishyuye ibitaro nari kuvamo gutya nyine barangwatije ubu ngubu nyine ubwo bijyaga mutazi ko bwishyure Abijyaga mutazi kuri bwishyure. Wari wanyishaje iki se nyuma yo kugukoreye deal ya danje? Allo? Kecha. None se wiye ne si wabwiye ko nayibuze. Kera munsi yo kwishyiramo iyo nayibonye hazi kuko kanimba mwongere vuba vuba batansura mu rugo ubwo se tubigenze gute mu cyumba ok nuko mbwiye hari undi wicaye hano kurya kubwira ikindi ariko se ubundi uri muzima cyangwa ko warapfuye n'undi kuvuga n'umuzima kuko nta muntu muzima avuga amagambo nk'aya ufite iri cyangwa se uri mvuye muzima wowe eh hano habaye iki Mutumye uzuza n'umuntu atware umurwayi gusoba. Sinabikubwiye ko ari ugusoba, ushaka kuvuga kunyara. Nabyo kugenda ujye kumunyarisha. Tuko hoteli. Ariko wese umusaza. Discussion n'abarwaza we. Hano turi kwa muganga. Toilette. Kuri toilette. Je vais te couper la main. Kitchen. Kitchen. Oh.
Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es Roku no kameze disi kano kawe karakomeye eh sha n'umuntu akagukubise wa tumene ku mutwe reka ngatware nzajya ngahondesha tungura sumu cyangwa ahondesha imisumari ngiye kumanika marito eh kakaboye